uvuze iminsi 33 y'agateganyo ubu wa undi wari wibye telefone ya Ben ubu ni umwere burundu aho ni umwere kobera ko abari bamureze cyacyaha ntago bigize bajurira uje ntumbwire urwego rw'ubujye shinja cyaha buranze buratsinzwe harije wakiburanaga ninde nirimine oya nire ni hara ninde ninde nimireye uburanaga hari kandi mireye nango ari muba nyine ni ari mu bahagarara ubushinja cyaha ngo bakaze oya soska se birabyo kwa noza kwa dirase ubundi hari team hari team eshatu nga mu bushinja cyaha aha hari team A na team B futaza na C nga kagira ubundi hari uwitwa Irimine araburana ntibagarure ivumbire gatumba hakaza na ba bashinja cyaha bashinjaga principe aha kabyare nabo ngo ntibajya bahusha wa mugabo wagutungaga urutoki watungaga kid urutoki akamubwira ati wowe sha wowe wa mama we yifatiraga impapuro yarisekera oya ngo ntibabaya ngo mukuburana hakaza uwitwa Mireye rero buri harimo n'undi bari kiriya ngo baza banyoye amazi banayatwaye mu magurude nta nubwo ushobora kumenya ngo ari kugushinja cyangwa ari kugushinja kandi ushobora kumenya ko gushinja cyangwa gushinjura muri make ngo muraburana urumva ukuntu bimeze aho rero ukuntu bari bameze tutarabwo ntuzenya mu bishyimbo ubwo twahavuye ubu nawe rero ubu nshubije inyuma unyibukije ibintu kandi ni kukubwira ibintu bizima ngo kuri exidira ngo bageze kuri telefoni ikose bashinja cyati karame turaha ati kubera iki mwabuze umuntu mukabura telefone kandi mwari muje ku murongo ati shwida ati birashoboka ati none se telefone ni nk'imodoka ati ubwo wasanga yarayimize kutamubaga ngo muyimukuremo urumva kirizo ntumvangire mbanze mpesho abanyarwanda n'abanyarwandakazi nuko umushinja cyatangira kureba ubururu dukubitanye ijisho ni ubwo rero nanjye iyo dukubitanye ijisho mpita numva ingingo ntibatsinzwe ntaho uratsinzwe kuko uyu mushinja uhagarara urwego rw'ubushinjacyaha iyo aburanye nkumva aratsinzwe mpicaye ndavuga ntaho baramugaritse nuko egisidirati niko ko mwaje mukafata mwari muje mukurikiye telefone ni nka kwa kundi bati reka ni mburumbonye ati mwabuze telefone mufatanye ndashaka kubabaza mwabuze telefone gute mwari muri gutrakinga mukayibona ko iriho kandi ari ayifoni ubwo si iyo telefone mireye arangije ati n'ikindi murakize telefone ko ari telefone n'imodoka ati ubwo yarayimize ati cyangwa ahita muri tuwarete cyangwa arayihisha ariko uyu mwana bifitemo ubwo none ati dukeneye ibimenyetso apari byo kutubwira telefone undi ati ariko mbaze ni gute mufata telefone ati telefone ihagaze ngaya ati noneho murangije muyiha agaciro ka miliyoni eshanu telefone igura miliyoni eshanu ryari cyangwa mushyizemo no kugura abantu undi ati harimo n'amabanga ya beni ati ayo mabanga asagura ngaho agaciro mwarakayahaye urumva ati nyakubahwa mucamanza ubwo uzaba wiherereye uzagendere no ku mvugo z'abatangabuhamya berekana yuko telefone yavuye i Burundi abandi batanze ubuhamya ni niko kuki hari uwatanze ubuhamya bavuga yuko telefone babyumvikanye mukaba mutara abafunze mugafunga agiye wari uturutse i Burundi umeze nk'uzanye telefone kandi nayo nzanye ati telefone ntabwo nari maze nk'uje nayo ariko sinayibonye naje na telefone ati nange ndi umuntu turakinga ati iyo telefone nagira gute nayibona ati none kuki uyu yigambye muri social media ati ikindi ni njye njyenyine utuye muri Nyamirambo gusa ariko egisidire reka mukubita kandi kugira ngo utuye muri Nyamirambo gusa egisidire aragira ati telefone muvuga ko nibye ko ikiringe ubu niyo makuru ari gusohoka ati ikiringe ni uyu Nyamirambo umunara mwayibonyeho niwo nopuja atuyemo muyibaze nopuja mbere gato oya buriya uriya muhungu ngo bari bamuze kwibira udutike amatike yonyine ku bitaramo no ku masitade akaba azwiho ngo yabayeho manager ngo wanyuze kandi babeshya si yari we ni kwa kundi kw'amatakira ngo ni kwa kundi umuntu aba ari umusherisheri nuko ati rero mwa bantu mwe njyewe
aba bantu barambeshyira ati telefone ntayo natwaye ubushinjacyaha turarebana abahagara urwego rw'ubushinjacyaha ndebo witwa Mireye murebera muri filime hari ukuntu njya mu rubanza nambaye filime ariko filime igaragara ku buryo uri burebe ijisho ry'umuntu mba ndamurebye ku mutima ntoratsinzwe tu etiana rakugaritse atahara kugaritse noneho nirakwa kuravuga ati rero tujye inama ati wa telefone aradutsinze da aradutsinze ati tugire gute satatu ati tuveyo nta kintu kiriho ati none se ko nabuze telefone ati telefone se ndikuyibona ati uyu mutindi wasanga ashobora kuba yaranayimize ati rero ahubwo mukuyimira uyu muntu twagombaga kumupima mbere tukareba ko nta telefone afite munda ubu ni ukuvuga ngo urwego abahagarara urwego rw'ubushinjacyaha baravuze batay salenda ntibajuriye turatsinzwe ariko ntari bisaba muri social media turasigara na Jean Paul harya disi arasomerwa 31 nibwo azasomera azaba ari kuwa kabiri reba neza ntuneranye nuko telefone nuko ubwo rero hari ukuntu umuntu ajya abyinira ku rukoma urakoze di hari ukuntu umuntu ajya kubyinira ku rukoma noneho agisidira ngo ari kubyina urareba ya ndirimbo ngo yasinkurambirwa namaze gutsindira uyu mutima wawe noneho ngo ari kubyina ngakimara kumenya yuko batajuri ngo yarayacuritse umutwe ngo amaguru ari hejuru urareba ukuntu umuntu ajya mu mazi ukabona akanyoni kararemba ku mazi ati abashinjacyaha na beni na muyoboke wabo ngo winda ari ukavuga ngo ranupuja wabo ngo uhora wubitse amaso ngo n'abanyamakuru banyu ngo b'inkoma amashyi ngo harimo ba gihadi ngo n'abandi ngo ndabatsinze ngo ubu yagiye avuga ngo ngo rengwa ariko by'umwihariko the ben we yagutsinze wavugaga ko ugiye kurotira ikirego sha wabona ubushinjacyaha bwawe ndabutsinze umushinja uhagara urwego rw'ubushinjacyaha wiwe ubu aricara avuga ati ntaribi ko rusubiyeho ruzanyura se bazakungarura ngo uri umujura n'ubundi usanzwe wiba amatike ati umunsi nakumviseho ikintu cyitwa itike ati nzemera njye kuyikatisha no muri ariko namenye ngo exidire amatike ayagura mbere ko ntakuyagura mbere ngo hari ukuntu batanga amatike y'abanyamakuru bakaguha itike ya gihadi bakaguha n'iya kirizo ese kirizo yo kwandeba nabi twaraye hamwe agira ngo yahatariye bakaguhereza n'iyundi warangiza kugira ngo uhereze iya gihadi nahagera abashinzwe kwinjiza bakavuga gihadi arazwi niyinjire ubwo akababonyemo nkaba ndinjiye nkaba mbonye akababonyemo ingero agaca hirya akamenya ngo gihadi yinjiye ati bro ufite mangahe